Kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri Radio Rumuri. Amakuru avimpande nye zisi yose. Amakuru acukumbuye. Amakuru yuzuye ubusesenguzi. Ahandi wayasanga uretse kuri Radio Rumuri. Bakunzi ba Radio Rumuri turabasuhuje tubahaye ikaze mu makuru yo kuri iki cyumweru tariki ya 22 Ukuboza mu mwaka wa 2019. Dore ingingo z'ingenzi ziyagize. Abanyarwanda bagera ku 171,000 batahutse mu Rwanda bavuye mu mashyamba yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku munsi w'ejo hashize. Umuryango ibuka bose rengera bose wongeye kwamagana karengane nyuma y'uko Leta y'u Rwanda isenyeye abaturage. FPR Inkotanyi ngo irifuza gukoresha abahanzi b'indirimbo mu kugorora isura yayo yangiritse. Abaguye muri Jenoside mu Bisesero ngo bamwe baba barishwe n'ingabo z'Inkotanyi nk'uko bitangazwa n'ikinyamakuru Marianne cyo mu Bufaransa. Leta ya Uganda ngo irashaka kubyaza urumogi amafaranga nk'igihingwa cyoherezwa mu mahanga. Muri kumwe na François Xavier Nzabamwita muri studio ya Radio Rumuri ikorera muri France. Radio Rumuri yumvikana ku murongo wa internet kuri YouTube ndetse no kuri Facebook Live. Abanyarwanda 171,000 babaga mu mashyamba ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ejo tariki ya 21 Ukuboza batahutse mu Rwanda. Abanyarwanda bakiriwe ku mupaka wa Rusizi ya mbere wegereye umujyi wa Bukavu yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagizwa kenshi n'abagore n'abana. Abagabo ni 71 gusa. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Ephraim Kayumba aratangaza ko aba bantu bakiriwe bagaragara nk'abaturage basanzwe ubu bakaba bari mu nkambi y'agateganyo ya Nyarushishi. Abanyarwanda bakiriwe benshi bavukiye muri Kongo ariko hari n'abahungiyeyo muri 1994. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi kandi avuga ko abanyarwanda bafite ibibazo byinshi n'intege nke z'umubiri bakaba bakeneye kwitabwaho bikomeye. Mu nkambi ya Nyarushishi bazamaramo iminsi mike hanyuma ntihamenyekana aho bakomoka bajyanweyo nk'uko bigaragazwa na Serafina Mukantabana ushinzwe komisiyo yo gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare ngo bahoze mu mutwe w'abarwanyi wa FDL bazakorerwa gahunda yo gusubizwa mu buzima busanzwe. Umuryango ibuka bose rengera bose uragaya igikorwa cyo gusenyera abaturage mu mujyi wa Kigali n'ahandi mu gihugu. Abagaya kandi igikorwa cyo gucyura impunzi ku ngufu n'abanyarwanda baburirwa irengero. Emery Nshimiyimana umunyamabanga mukuru wa ibuka bose rengera bose avuga ko ibikorwa byose bikubiye mu karengane gakorerwa abanyarwanda dore uko abitangaza. Mu mazi iminsi mwebwe ubwanyu mwibonera yuko mu ntara ya Sud-Ouest hahoze ari prefecture ya Cyangugu ubu akaba ari ntara ya Rusizi bamaze iminsi rwose bafata abantu bakabafunga abandi bakaburirwa iherengero ndetse n'abandi bagenda bicwa ku buryo budashobotse. Ubwo turabyamaganye rero nk'umuryango w'ibuka bose nk'uko nyine twakomeje kubyamagana kandi twabishyize no mu nyandiko ikomeye twise impuruza twise apartheid stop apartheid in Rwanda. Niba mubyibuka ku ya 27 mata uyu mwaka turimo nibwo twasohoye inyandiko ndende twise stop apartheid in Rwanda akaba ari impuruza yavugaga ibijyanye n'uburyo abanyarwanda bahezwa mu kwibuka bahezwa mu byiciro byose by'ubuzima bw'igihugu. Ibyo rero twakomeje kubivuga kuva imyaka 25 ishize FPR n'ubuyobozi bwabo bari ku butegetsi bagiye bakora ibintu bitangaje byo kugenda baheza cyane cyane baheza ubwoko bumwe. Ibyo tukagira ngo hari ngo ni ibintu bizashira kuko igihugu cyari kivuye mu ntambara abantu bafite uburakari nk'uko byavugwaga ariko mu by'ukuri nk'uko mubizi ibyo ntibyigeze bihagarara kugeza magingo ayangaya.
ubwo ahubwo byagiye bifata indi ntera ku buryo byarenze ndetse ni bijyanye n'ubwoko abantu bose bavugaga bata abahutu akabo karageze barafitwe ariko byarenze n'ibyo by'amoko biza kugaragara yuko inda nini idahera itagarukira gusa ku moko ireba buri wese uyibangamiye akaba ari nayo mpamvu mwabonye ko abenshi mu bari abarwanashyaka niko nabyita ba FPR inkotanyi abenshi abatarapfuye nabo bari bafite uburyo bashobora kureba ibintu bagashyira mu gaciro abenshi barapfuye abandi barahunze bahunga igihugu ndetse ubu baragenda batangaza byinshi mu bijyanye n'ibi mu ndiba cyangwa mu nda y'ingoma ibyo byose rero na twarabikusanyije dukusanya n'ibiri mu mateka y'u Rwanda kuva mbere ya 59 tubabwira ko u Rwanda rwategetswe imyaka 100 na 100 mbere yuko hajyaho ndetse revolution 59 ubwo yamaganaga ingoma ya cyami yahezaga abanyarwanda b'ubwoko bumwe ndetse tuza kuvuga no kubyerekeranye na Repubulika ya mbere n'iya kabiri bitaragenze ndetse tugera no kuri ingoma ya FPR inkotanyi yongeye kugarura igisa na monarchie absolue igisa n'ingoma ya cyami yagarutse ariko yihishe inyuma y'isura ya Repubulika ibi byose rero twarabyamaganye nk'umuryango yuka bose irengera bose dukora iyo nyandiko tugira ibyo dusaba abanyarwanda muri rusange tugira ibyo dusaba leta y'u Rwanda tugira ibyo dusaba amashyaka ya politiki tugira ibyo dusaba umuryango mpuzamahanga cyane cyane ari wo RONI ndetse tugira n'ibyifuzo n'imyanzuro twatanze duhamagarira rubanda abanyarwanda ko deste yabo bagomba kwifata mu ntoki zabo bagahaguruka bakarwanya ibi byose bibarenganya ndagira rero ngo nongere nibutse yuko iyo mpuruza yacu ikiri impuruza d'actualité mwakomeza mukongera mukayisoma mukayireba mukayicengera mukayigira iyanyu kuko ibyo twavuzemo nibyo birimo bigenda biba uyu munsi ubwo rero mu kwamagana iryo hohoterwa ni ihohoterwa ry'abanyarwanda riri kubera mu ntara ya Rusizi ndagira ngo byinshi twagiye tubivuga muri iyo mpuruza twatwungiye rero guhamagarira abanyarwanda guhagurukira rimwe kugira ngo bamagane biriya bintu kandi batekereza yuko nta wundi muntu uzabibakorera byo kuvuga bati abayazungu iby'abazungu ngira ngo iteka murabizi muri bagira inshuti icyo bagira ni inyungu zabo gusa bivuze kenshi ko atari bwo bwa mbere impunzi z'abanyarwanda zahura na kariya gahomamunwa yuko hazamo ubugambane bukabije bwo guhora babacyura ku ngufu babajyana noneho rero ikibabaje ni uko muri iki gihe birimo bikorwa byitirirwa ko bikorwa n'ingabo za Kongo kandi izo ngabo za Kongo mu by'ukuri nk'uko amashusho menshi bigaragaza nk'uko ibimenyetso byinshi bigaragaza si ingabo za Kongo mu by'ukuri ni ingabo z'u Rwanda zigenda zitwikiye umwambaro imyenda y'ingabo za Kongo zongeye kwigabiza kiriya gice kuva uyu mwaka wose ubwo perezida mushya wa Kongo Felix Tshisekedi afatiye ubutegetsi ngira ngo mbibutse yuko ku ya 24 Mutarama uyu mwaka turimo nibwo yarahiriye kuyobora kiriya gihugu ariko mbabwiza ukuri kuva yatangira kuyobora kiriya gihugu icyakoze cya mbere ni ukujya gupfukamira Kagame mbere twajyaga twibaza tuti Joseph Kabila yasimbuye kuko akenshi bamwitaga ko ari umunyarwanda bakavuga yuko yagambanye etc n'ibindi ibyo nibyo koko hari ibyo yagiye akora byinshi bibi ariko nanone ikigaragara nuko twizeraga yuko ubwo hagiyeho umwenegihugu noneho abanyekongo badakemanga ubwenegihugu ko yenda ibintu bigiye kujya mu buryo tukizera yuko azumva ikibazo kuko nawe yabaye impunzi yarasanzwe anakizi kandi arwanye yuko ingabo z'u Rwanda ziza zikigabiza ibyinshi mu by'igihugu cye ariko akijyaho nyine nibwo ibintu byahumiye ku mirari ibintu bisubira irudubi ku buryo ubu ngubu abanyarwanda bamerewe nabi none rero ibikurikiye ibyo byose nuko
bagiye bakaguta impunzi, harimo abasaza, abakecuru n'abana n'abandi benshi, bakabashorera bakabajyana ku ngufu ngo baciye mu Rwanda. Ibyo ntabwo mu by'ukuri birimo bikorwa n'ingabo za Congo, birimo birakorwa n'ingabo z'u Rwanda. Ingabo z'u Rwanda zongeye kwinjira ari nyinshi cyane, kandi ibimenyetso byinshi birahari. Ubwo rero turagira ngo nk'umuryango wibuka bose duharanira rwose yuko mu Rwanda habamo ikibazo cy'ukuri cy'uko Abanyarwanda bakwicara autour d'une table bagasasa inzobe maze bakavuga ibibazo byabo kugira ngo babikemure bari hamwe, ko tudashyigikiye na gato ririya tahurwa ku ngufu y'impunzi z'Abanyarwanda. Kuko iyo uhunze umuntu, iyo uhunze igihugu cyawe, suko ubucyanze nuko uvuga uti nimo ndaramira amagara yanjye, kandi nkabona yuko ibyo nsaba byagombye kuba nyambere kugira ngo mbashe gusubirayo. Umuryango FPR Inkotanyi ngo wafashe gahunda yo kunyura mu bahanzi b'indirimbo mu Rwanda ngo ushobore guha politiki yawo isura nziza. Mu nyandiko y'uwitwa Rubibi ubarizwa mu rugaga rw'abaryankuna bo mu mujyi wa Kigali, avuga ko yashoboye kubona inyandiko n'amasezerano umuryango FPR Inkotanyi wagiranye n'abahanzi b'indirimbo bagera kuri 20. Mu mabwiriza rero yahawe abo bahanzi bagomba gusobanura aho bavuye, kuvuga uko Abanyarwanda babayeho, gahunda za FPR Inkotanyi n'ibikorwa byayo birimo Gacaca, Girinka, Ejo Heza, Ubudehe n'ubwisangane mu kwivuza. Abo bahanzi kandi ngo basabwa gushimagiza urugamba, ibitero n'ibikorwa by'umutekano bya FPR Inkotanyi. Aba bahanzi ngo baragomba kandi gukora indirimbo zitandukanye n'ibyo babona bibi, kandi bakabyiyerekezaho nk'ibitekerezo byabo bwite. Ngo bagomba kandi kubinyuza mu miyoboro y'imbaga nkoranyambaga zo kuri internet kugira ngo bakumire abasebya FPR kuri izo mbuga. Ikinyamakuru Marianne cyo mu Faransa kiremeza ko gifite ubuhamya bw'abantu biboneye ukuri kuri Jenoside mu karere ka Bisesero n'ahandi henshi mu gihugu cy'u Rwanda, ukuri gutandukanye n'ibyatangajwe na Leta y'u Rwanda ndetse n'imiryango mpuzamahanga. Ubu bushakashatsi bwakozwe nyuma y'aho birego birebana n'ihanurwa ry'indege yari itwaye Perezida Habyarimana Yuvenal na Ntaryamira Sipiriyani wari Perezida w'u Burundi buhagarikiwe, ndetse abasirikare ba FPR bari bakurikiranyweho ibyaha bakagirwa bere. Ikinyamakuru Marianne rero kiravuga ko cyo mu bushakashatsi cyakoze ndetse n'ubwakozwe n'abanyamakuru nka Judy River wahoze ari umunyamakuru wa RFI ndetse na Global and Mail, umufaransa ukomoka muri Cameroon akaba yaranditse ibitabo byinshi ku bibazo byo mu Rwanda. Ikinyamakuru rero Marianne gihamya ko inkuru ya Jenoside mu Rwanda itavugwa uko iri, kigaruka cyane ku ruhare rwa FPR muri Jenoside, kikavuga ko urugero rw'ubuhamya bw'abarokotse mu Bisesero biboneye izo ngabo za FPR zica abantu. Icyari kigamijwe rero ngo ni ugukomeza ndasubiramo icyari kigamijwe rero ngo ni ugukongeza umuriro no guhamagarira amahanga kwamagana leta yari iriho muri icyo gihe, ikaba yarasimbuwe na leta ya FPR, kandi bakaba barashaka kwitwa abacunguzi b'abatutsi. Ibyo bitekerezo byose byatangajwe mu kinyamakuru Marianne tariki ya 21 Ukuboza uyu mwaka. Leta ya Uganda ngo irashaka gushyira muri gahunda zayo ubuhinzi bw'urumogi, nk'uko byatangajwe na Minisitiri w'Ubuhinzi Bwana Vincent Sempijja. Ngo barateganya gushaka imbuto nziza z'urumogi zakoreshwa muri gahunda z'ubuvuzi. Nk'uko yabitangaje ikinyamakuru The New Vision, Minisitiri Sempijja ngo leta ya Uganda igiye gushyiraho uburyo hakorwa itegeko rirebana n'ibiyobyabwenge rikavugururwa ku buryo urumogi rwahabwa indi sura ndetse ubuhinzi bwarwo bugashingwa Minisiteri y'Ubuhinzi aho kuba iy'ubutabera. Leta ya Uganda rero ngo irashaka ko urumogi rwaba mu bihingwa bicuruzwa mu mahanga rubanje gutunganywa. Hagati aho leta ya Uganda yashinze ikigo cy'ubushakashatsi National Agricultural Research Organization gutangira gukora ubushakashatsi ku mbuto ndetse n'inyongeramusaruro zakoreshwa. Minisiteri y'Ubuhinzi rero ngo niyo izagena abahinzi bazemererwa guhinga urumogi, nubwo ubu ngo hari abamaze kuba abahinzi barwo ku mugaragaro bakaba bohereza amavuta avuye ku rumogi mu gihugu cya Canada.
Shuti bakunzi baradiru muri aha niho dusoreje amakuru yo kuri iki cyumweru. Tukaba tubashishikariza kugumya gukurikirana ibindi biganiro bya radiru muri twabateguriye. Mwari kumwe na François Xavier Nzabamwita. Tubibutse ko radio urumuri ushobora kwikurikirana ku murongo wa internet ndetse no kuri Facebook Live.